Tembere u Rwanda igihugu cy'imisozi igihumbi werekeza mu majyaruguru y'uburengerazuba bwacyo niko kubona iyo misozi myiza imwe mu byiza bitatse u Rwanda rwatubyaye gusa ariko iyo ushyitse mu karere ka Musanze utangira kubona byinshi byiza birimo amakoro n'ibirunga ikindi turarenze ingoye ni ingagi zikurura ba mukerarugendo bo hirya no hino ku isi no kwita izina umuhango witabirwa n'abatari bake uruvunganzoka rw'abantu bari basura aka karere ka Musanze bataje kwita izina ahubwo bazanywe n'umukino w'umunsi wa 20 wa shampiyona wagomba guhuza ikipe ya Musanze kuri stade ubworoherane yakira ikipe ya Kiyovu Sport Musanze FC imikino 19 ya shampiyona yose 9 yakiriye mu rugo bari baranganyijemo ibiri gusa batsindwa umwe na Police gusa ibi ntabwo ari kubusa kuko ikipe ngo hari impinduka zigaragara zabayemo uyu ni munyarubuga Rukumani uzwi nka Koskos na Rukeribuga BK uzwi nka Muzekembo bombi bakiniye mukungwa yabayeho mbere yuko Musanze iza kuri ubu butaka ikintu cy'ambere nge navuga kubyerekeye Musanze uri kureba twebwe badushize mu kintu kitwa legendaire de l'équipe donc vako bashatse ko dufatanya n'ubuyobozi bwa Musanze kujya kutugira abantu inama uri kumva ekipe ya Musanze ni itangira yatangiye koko bafite ingorane z'abakinnyi cyangwa ikipe idahagaze neza ariko kuvigiye baboneye umuyobozi uyobora ikipe umwana mwiza ufite ubushobozi ekipe yatangiye kuyubaka iterwa n'ubuyobozi bw'akarere dufite muri iki gihe ndetse n'ubuyobozi bw'ikipe ya Musanze FC betandukanye n'abariho mbere kuko abariho mbere tuvuge nk'atwe ba legendaire bakinye muri Mukungwa Sport byari nk'umusiramu n'ingurube ariko ubu ngubu president yaraje tubona ubuyobozi bwiza bw'akarere ubuyobozi bwiza bw'ikipe baratwegereye batubwiye ati byari byose ikipe ni iwanyu kandi nibyo kuko nubwo bose twari contre ariko wagiraga nk'i Kigali ikipe yatsinzwe ugasanga nayo bari kukumwaza alors kubera ko kantu rero twumvise ko tugomba natwe kwisangamo nk'uko katumbitse apwe abidusabye ari we president wa Musanze kandi tubijamo koko dutanga inama dutanga ibitekerezo nibyo wenda n'amabanga amwe namwe natwe batari babizi turayabaha ubu niyo mpamvu uri kubona turi gutera imbere Imura Japhet wakiniye Musanze Football Club akaba ari team manager wayo nawe ngo haruka abona ubufatanye buri hagati y'abatoza muri rusange twicaye nka staff twicara nk'abanyamupira tukaganira nk'abanyamupira rimwe na rimwe n'ibibazo bigaragaye muri ekipe bikagaragara nk'iby'umupira so ngo ni ikintu kiba gishimishije cyane kuba nawe ndi kumwe na Nyandwi ya mbere captain yaranyoboye nanjye kandi yanyoboye neza nkaba ndi kumwe na coach Amaso nawe yaraye mbere coach none akiyongeraho ni umunyakenya nawe woroshye ibintu wumva abantu no kuba twese adufata ku rwego turiho urabona niba azi neza ko ndangiza umupira ejo bundi ngomba kwisanisha nawe nubwo bitahujana kwijana ku rundi ruhande ikipe ya Kiyovu Sport n'abafana bayo mu mabara y'icyatsi n'umweru bakubita agatoki ku kandi cyane ko mu mikino y'igice cya kabiri cya shampiyona batazi uko gutsindwa ko bimera umukino waje gutangira ku isaha y'9 zuzuye maze ku munota wa gatandatu gusa mugenzi ibyemveni uri watsinze ibitego bitatu mu mukino heruka atirikamo igitego cya mbere ku ruhande rw'ikipe ya Kiyovu Sport afungura amazamu mu gihe ku munota wa 27 umunyakenya na Manda Wafura yaboneye igitego ikipe ya Musanze igitego cyo kwishyura mbere gato y'uko igice cya mbere kirangira ku munota wa 45 Bigirimana Bedi atsinda igitego cya kabiri kuri penalty yatewe neza uyu ni umutoza Frank Una wa Musanze Football Club nyuma yo gutsindwa mu rugo birababaje gutakaza match nkingi ugendeye ku buryo twatsinzwe twakoze amakosa abiri uwo dukina ayabyaza umusaruro nkuko nabivuze mbere twakoze amakosa abiri baradukosora nta kintu twigeze turema uyu munsi mu mukino niyo mpamvu mbabaye kuri uyu munsi byahinduye ishusho y'umukino twagarutse kwishyura igitego twongera gukora irindi kosa badutsinda igitego cya kabiri birakenewe ko tugabanya amakosa yacu niba twifuza gutera imbere it never changed the face of the game we came back and equalized and made another mistake yet another mistake for them to equalize
So we need to cut our mistakes if we need to move forward. Kurundi ruhande umutoza Francis Haringingo Christian wa Kiyovu nyuma yo kubonera amanota 3 yo hanze yavuze ko ari amanota mushimishije kuko ari havuzwe byinshi imbere y'umukino. No vuga ni ntsinzi nkuko bivuze yari komeye kuko gukinira ngaha ku kibuga cha Musanze imbere y'abafana babo urazi yuko hari akigiye kinini ya ekipe ya Musanze yaratunaniye gutsindira ngaha kandi ukaraba no gukina na ekipe bisigaye iri muri iri en confiance ekipe ikomeye ifise abakinyi bakomeye ifise staff ikomeye ikaba yanateguye match cyane bikomeye no vuga ni ntsinzi nishimiye cyane kuko ni ntsinzi iduhaye icyizere ni ntsinzi iduhaye no vuga morale ikomeye kubandanya duhangana duhanganira igikombe abafana b'u Rucac Kiyovu Sport ibyishimo byari byose ndetse bagaragaza n'amarangamutima bagaragariza umuyobozi wabo ibyishimo byinshi ikipe dukeneye ni APR nisa tukiza gusa APR ni dutegereje na yindi intsinzi yo zisigaye zose n'ugonda ababaza gusa nta nindi zisaba kuzatushakira amanota ni twe twenyine tuzayisa umukino w'uyu nguyu wari ukomeye urabona abasore ba Kiyovu ari kibakoze kugira batsinde no manje atukara abakiyo Kiyovu bafite morale idasanzwe niba bafite intego y'igikombe nta kindi bashaka bashaka igikombe gusa yes abona abakunzi ba ekipe ya Kiyovu ni benshi kugira ngo mace nk'iyi gutsinda ni ibyishimo igisho bikomeye cyane kuko iyi kipe tuba twasibye akarita yatsinze hano ni igisho bikomeye cyane rero kuko kubyo ejo yuko iyi yari victoire ikenewe victoire cyane yari ikeneye cyane kugira ngo tukomeze muri course birashimishije cyane rero kuko Kiyovu Sport yahagurutse bwo bwa mbere mu myaka 10 cyo no kukarabise na gutse naam reaction yanjye ni ibyishimo byinshi cyane kuba twiteguye igikombe tuba twiteguye cyane kabisa Juvenal Mvukiye he uyobora Kiyovu Sport nawe ngo utaratsinze Kiyovu mu bihe byo hambere yarasibye abafana bati president ni match mwarimu yateguye gute kuba n'ubuyobozi turishimye cyane ni match twari twatezwe ngira ngo hagiye havugwa ibintu byinshi ariko ngira ngo ikipe yacu mwayibonye ngira ngo kudutega biragorana keretse gutega uvuga ni bande babateze ngira ngo byagiye bivugwa kenshi ko tutazahava ngira ngo habaye speculation nyinshi avuga amagambo menshi ariko ngiye icyo mbasubiriza nabwo dutegereza ikibuga kizasubiza ngira ngo ibyo mwiboneye nyine nk'ibyo nagiye mvuga ikibuga cyashubije nyine kandi mwayibonye no mama mama haje abafana benshi shimira abafana popularite ubwishyu bw'aba bafana Navuga ko abafana batangiye gutekereza ko n'igikombe gishoboka president ngira ngo nawe ubwo wakabaye ubivuga kuko hari ibyo hari demonstration uri kubona twe rero turitegura umunsi ku wundi buri match ni finali nkuko nagiye mbivuga bizagora n'amakipe menshi azagora kugira ngo atuve imbere ngendi Samir Sylvestre Nsanzimana ku bwa BNB FM imusanze mu majyaruguru y'u Rwanda.